Muraho neza mwese mukomeje gukurikira BTN TV muri aya masaha ni umwanya tubagezaho amakuru n'amakuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze ikaze mu makuru ku buryo burambuye reka mbibutse ko aya makuru ushobora no kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook no kuri Twitter ni BTN TV Rwanda. Ubuyobozi bw'umuryango w'abantu bafite ubumuga mu Rwanda n'idoro buravuga ko gahunda ya Ring the Bell cyangwa kuvuza inzogera mu bigo by'amashuri ngigamije gukebura ibyiciro bitandukanye ndetse no kudateshuka ku nshingano zo kwita ku bana bafite ubumuga ngo by'umwihariko mu burezi. Ibarusha impuhwe bihoye iki Kevin Christian arakomeza n'inkuru ku buryo burambuye. Gahunda ya Ring the Bell cyangwa kuvuza inzogera isanzwe iba buri mwaka hagati ya tariki ya 15 na 20 Werurwe gusa mu Rwanda uyu mwaka ikaba izakorwa tariki ya 15 nk'uko twagira Imana Eugene umukozi w'ihuriro nyarwanda ry'abantu bafite ubumuga n'idoro yabitangarije BTN TV akaba yatangaje ko iyi gahunda igamije guhwitura bamwe mu bateshwa ku nshingano zo kwita ku bana bafite ubumuga by'umwihariko mu burezi. Impamvu bayise na gutyo kuvuza inzogera akenshi umuntu avuza inzogera agamije ngo guhwitura nyuma yuko bigaragaye ko abana bafite ubumuga bari bagifite imbogamizi mu bijyanye n'uburezi cyane cyane aho wabonaga aho usanga imiryango myinshi itari yasobanukirwa n'ubwo burenganzira habenshi bagihisha abo bana aho batuye banyura bakibateragana ndetse na ya mashuri yaho biga atari yagera ku rwego rwo kubaha uburezi nk'uko byakagombye abarezi bagikeneye amakuru bagikeneye amahugurwa ndetse n'abandi bafite inshingano mu guteza imbere uburezi bagikeneye guhabwa ubwo butumwa kugira ngo izo ndishyi zigende zivaho. Iyo gahunda yagiyeho rero kugira ngo abantu bose bongere bahabwe ubwo butumwa mu rwego rwo kubahwitura kugira ngo bumve ko umwana ufite ubumuga yagombye mbere na mbere mu by'ibanze akeneye harimo n'uburezi byumvikane ko buza busanga serivisi zindi z'ubuvuzi. Eugene yatangaje kandi ko kubera icyorezo cya COVID-19 bitazakunda guhuriza hamwe abana ababyeyi n'abayobozi kugira ngo iki gikorwa gikorwe hanatangwe ibiganiro nk'uko bisanzwe atangaza ko hazifashishwa ibitangazamakuru binyuranye mu gutanga ubu butumwa. Ubundi iyi gahunda ubukangurambaga bwajyaga bubira ku mashuri tugaturanya amashuri atandukanye hirya no hino mu gihugu tugahuza abana tugahuza ababyeyi tugahuza abarezi hakaba nk'umunota umwe wo kuvuza iyo nzogera kuri cya kigo cy'amashuri n'abandi bakireramo bahari hagafatwa umunota wo kuvuza inzogera cyangwa se ifirimbi cyangwa se ingoma kugira ngo abantu bongere kuko babone ko icyo cyuho kigihari mu burezi bw'abana bafite ubumuga. Ibyo rero kubera ko bidakunda uyu mwaka twahisemo kubikorana n'ibitangazamakuru bitandukanye aho tuzanyuza ibiganiro kuri televiziyo harimo na BTN TV aho twagiye dutumira abantu batandukanye bashobora gutanga amakuru mu rwego rwo kugira ngo zanditse zigende zivaho. Bamwe mu banyeshuri n'abarimu batangaza ko uburezi budaheza ku bana bafite ubumuga bushoboka ndetse ko bwatangiye kandi bukorwa neza nk'uko umunyeshuri Kalisa Jean Damascene ufite ubumuga ndetse na mwarimu Mukamuhizi Tereza bo ku kigo cya Groupe Scolaire Ruhango Catholique cyo mu karere ka Ruhango babigarutseho ubwo iyi gahunda yakorwaga mu bihe byatambutse nubwo hakiri imbogamizi zimwe na zimwe. Kubera ko kumwe n'ikintu kigo nyine babishishikarije yuko umuntu ufite ubumuga ari nk'abandi twasanze bose batwibonamo nta kibazo. Byiza cyane rwose birashoboka kubera ko abana twamaze kubakira batwibonamo n'abandi bana kandi nabo barabafasha ukabona nta kintu bitwaye. Imbogamizi zihari
keretse nk'iyo imvura yaguye wenda umwana imvura ikamunyagira ubundi hagati mu bandi bana no kuri mwarimu nta kibazo. Iyi gahunda ubusanzwe yatangijwe na Fondation Liliane isanzwe ifatanya na Nidor mu gufasha abana bafite ubumuga muri gahunda zitandukanye cyane cyane mu burezi n'ubuvuzi ndetse no gufasha abana mu byiciro bitandukanye kugira ngo bisange muri gahunda zitandukanye ikabikorwa buri mwaka ku isi yose hagati ya tariki ya 15 ndetse na 20 Werurwe. Ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV I Kigali. Arakoze mugenzi wacu Kevin Christian. Tukiri mu makuru twabateguriye munyemereye tuyakomereze mu karere ka Gatsibo aho umugore w'imyaka 25 utuye muri aka karere ka Gatsibo mu murenge wa Remera ari mu maboko y'urwego rw'ubugenzacyaha RIB akurikiranyweho gutema umugabo we mu mutwe akamukomeretsa mu buryo bukomeye akoresheje umuhoro. Uyu mugore yatemye umugabo we kuwa gatatu tariki ya 10 Werurwe 2021 mu mudugudu wa Rurenge mu kagari ka Rurenge ni mu murenge wa Remera. Amakuru avuga ko yabikoze biturutse ku makimbirane ashingiye ku mutungo bagiranye ndetse umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Remera Niyonziza Felicien yatangaje ko uyu mugore n'umugabo bakunze kugirana amakimbirane ashingiye ku mutungo. Mu minsi ishize ngo umugabo yagurishije inka atabibwiye umugore we bituma nawe ahita agurisha indi nka nawe atabimubwiye. Uyu mugabo ngo yaje kubibona ahita yitambamira biba ngombwa ko amafaranga yarayigurishije ayamburwa ngo iyo nka ikaba yari yagurishijwe ibihumbi bigera kuri 300. Nyuma y'uko ubuyobozi bubahuje ngo barongeye barayigurisha bemeza ko amafaranga bakuyemo bagiye kuyasanisha urugo rwabo ndetse bakanaguramo imyenda y'abana. Tiff Niyonziza yakomeje avuga ko ubwo bavaga muri urwo rugo bukeye bwaho nibwo umugore yahise atema umugabo we mu mutwe akoresheje umuhoro aho yavuze agira ati yamutemye bapfa amakimbirane ashingiye ku mutungo ati umugabo afite imyaka 45 yamutemye mu mutwe aramukomeretsa cyane atiha umutungo w'urugo bapfurebye ni wose. Ikibazo cyabo abayobozi batandukanye bagiye bagikemura ntibikunde kuko ubwabo badashaka kumvikana. Gitifu Niyonziza yakomeje avuga ko uyu muryango urebye usa n'uwifashije mu kibazo kirimo gusa n'ubwumvikane buke aho buri umwe ashaka kuyobora urugo. Yagize ati umugore yatubwiye ko icyatumye atema umugabo wari umujinya yagize agahubuka akamutema ati umugore niwe wahise uhamagara ubuyobozi atubwira ko yishe umugabo we ngo tuze tumutware. Uyu muryango twawugira inama kenshi ati hari nubwo twicaye amasaha arengane tubagira inama ariko byaranze. Uyu muyobozi yasabye abaturage kwirinda kwihanira ahubwo bakagana ubuyobozi ngo kuko guhera ku isibo kugeza ku murenge hari abiteguye kubafasha. Kuri ubu umugabo ari kwivuriza ku bitaro bya Kiziguro kuko ngo umuhoro yakubiswe n'umugore we mu mutwe winjiye imbere mu mubiri ngo urahakomeretsa mu buryo bikomeye. Naho umugore we wakomerekeje kuri ubu afungiye kuri station ya RIB ya Rugarama. Muyandi makuru twabateguriye munyemere tuyakomereze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze aho hari umuryango utuye muri aka karere ka Musanze uvuga ko nyuma yuko ngo bavanye umwana w'uruhinja musarani yari yajugunywemo bakamuvuza yamara gukira bakababambura ngo uyu muryango uravuga ko wavukijwe uburenganzira bwo gukomeza kumurera kandi warutabuze ubushobozi. Ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwavuze ko bwasanze uyu muryango hari ibyangombwa utujuje kugira ngo babashe guhabwa uburenganzira bwo kurera uyu mwana gusa ngo bazabaha agashimwe. Inkuru irambuye na Gaston Nirembere. Cyumweru gishize nibwo umwana w'uruhinja yavanwe mu musarane aho yari yajugunywe n'umubyeyi gito kugeza ubutaramenyekana. Ibi bikaba byarabereye mu murenge wa Gacaca w'akarere ka Musanze. Nyuma yo gukurwa muri uwo musarane ku bufatanye n'inzego z'ibanze uwo mwana ahise ajyanwa kwa muganga bigizwe n'uruhare n'urugo rwo muri aka gace rwakomeje kwita kuri uwo mwana no kumuba hafi aho yari ari kwa muganga ndetse ngo rwiyemeje no kuzakomeza kumurera hamwe n'abandi bana babo. Cyakora ngo umwana yamaze gukira ndetse biteguye no kuva kwa muganga hanyuma ngo ubuyobozi bw'akarere ka Musanze buza kubwira uwo muryango ko nta burenganzira ufite bwo gukomeza kurera uwo mwana. Uyu muryango ukaba uvuga ko bavukijwe uburenganzira bwo kurera umwana barokoye dore ko ngo bari biteguye gukomeza kumurera nk'umwana wabo mu muryango hamwe n'abandi bana bafite. Ubwo twasuraga uyu muryango aho utuye watubwiye uko byagenze. Twakuyemo umwana turamuzana bamaze kumuzana badasobazanye imigozi yo kumurenge bashyiramo umwana wiraruguru ku kavumu baramuzirikamo imigozi baramukurura baramuzamura. Bamaze kumuzamura ubwo abandi babyeyi baravangwa ngo baruhiye ubusa ngo ntabwo uwo mwana azahabo none akanashinze kubona kazamuye umwuka hejuru kawuzamuye
noneho mvuga nti umwana ni muzima iwacu dushinguraga mu rugo ntabwo dushinguraga mu gasozi nti napa tuzamushingura naba muzima nabwo nzamuheka icyareza abana banjye nawe kizamurera umwenda nari nambaye nahise ngwiyambura mpita ngushyiraho najye nambaye n'ibirenge nta n'agapfukamunwa mfite kaguye aho ngaho niho tuzanye zaguye aho ngaho turi guhengeza mu musarani ngo turebe ko umwana ari muzima ari kuririramo ubwo none nahise niruka ndagenda ngeze ku murenge itifata imbesi uzi kwicara kuri moto nti ndabizi ahita abyira umudaso ngo nantware kuri moto ngo yihute dukore ubutabazi bw'uwo mwana ahita twirukanka ngenda mfashe umwana abanzirika igitenge mu nda ngenda mfashe umwana amaze kugenda mfashe mwangeze ku bitaro umuganga nahise atwakira vuba vuba amaze kutwakira mu kureba umwana mu kumushyira ku munzani asanga afite ibiro bitatu ubwo muganga yahise avuga ati ariko mana atabantu nta mpuhwe bagiraga ubwo nahise numva nyine mushyize nko mu kigo cy'umwana wanjye nahise amufata nk'ari umwana wanjye abaganga na bahita batwakira vuba vuba bamushyira mu byuma bishyushya bamaze kumushyira mu byuma bishyushya ubwo turicara njye bahita bambwira ngo nsohoke njya gukaraba ngo ndi kunuka ngo n'imyenda nazanyanyije hano umugabo wanjye niwe wagiye arangemurira abataje akansigira nk'udufaranga atuzaje muri kantine umwana arakize ngira ngo nzamutahana ubwo mugize ngo umwana nzamutahana umugabo aragenda azana isume yari yaguze n'udupira tubiri na dukabutira tubiri n'intuza n'amavuta yo kwisiga nagiye kurambona aho karere baraje ngo ninsohoke ntahe ngo nta burenganzira bwo mfite bwo kujyana uwo mwana ubwo narasohotse numva mbese ko byakira biri kure n'icyumweru nari maze ku bitaro nta n'umuntu wo handi wigeze angemurira n'uwo muntu ukeneye umwana ntiyigeze angeraho ntiyigeze angemurira nari maze kwakira n'abana banjye maze kubabyina uyu ni musaza wanyu mu mwemere ntitugiye kureba turamuheka uyu niho agataka kanageze no ku bitaro kaza kumureba ariko nkimara kwamburwa ubwo burenganzira bw'uwo mwana bakimara kumbwira ngo ningere ntabwo nshoboye kumurera numvise mpungabanye kubwo nato by'amabyi bw'umwana nkaba nta nazi nahagiye n'uwa mutwaye uwo ari we njyewe nenda murera ndetse icyareza aho ngacyo cyananira kumurera nenda murera ku buryo umuryango wari wifuje gukomeza kurera uwo mwana abarokoye ariko ntibamuhabwe umuyobozi wungirije w'akarere ka Musanze ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Kamanzi Axel aravuga ko basanze uyu muryango hari ibyangombwa utujuje byatuma uhabwa uwo mwana ngo umurere bituma ahabwa undi muryango wujuje ibisabwa n'amategeko iyo bimeze gutyo rero hari iby'amategeko ateganya hari ibibanza kugenzurwa twasanze uwo muryango wari watoraguye uwo mwana hari ibyo utujuje twarabibasobanuriye hanyuma umwe muri ya miryango y'indi yari yagaragaje ubushake bwo kumurera niwo wagaragaye ko wujuje ibisabwa umwana yabanje kujya kwa Malayika Murinzi ariko ubu noneho yagiye mu muryango aho noneho uwo muryango wamwakiriye ugiye gutangira ibyo amategeko ateganya kugira ngo bamwandikeho nk'umwana wabo nk'uko amategeko abiteganya cyakora ngo nubwo batemerewe gukomeza kurera uwo mwana uyu muyobozi aravuga ko uyu muryango wakoze igikorwa cy'ubutwari cyo kurokora ubuzima bw'uwo mwana gusa ngo ubuyobozi bwarawushimiye kandi ngo bwiteguye no kuwushimira ku mugaragaro kubera igikorwa cy'impuhwe n'ubutwari bakoze igikorwa cy'ubutwari na turabashimira twarabashimiye ariko n'ubundi turakomeza kubashimira turateganya na gahunda yo kuzabashimira mu bundi buryo nk'abantu bagaragaje ubutwari kugira ngo dukomeze tunashimangire uwo muco w'ubutwari n'abandi wenda baba babyiyumvamo tubatere kuraje kugira ngo abantu bose bakomeze bagire uwo muco w'ubutwari wo kurengera umuntu udafite kirengera umuntu utazi inkomoko ye biriya kiriya gikorwa bakoze rwose ni igikorwa cy'indashyikirwa kandi turimo kubashimira tunakomeza no kubashimira kugeza magingo aya ngo umubyeyi gito wakoze ayo mahano yo guta umwana mu musarane ntaraboneka cyakora ngo inzego zibishinzwe ziracyakora iperereza ari nako zimushakisha kugira ngo ashyikirizwe ubutabera ryose ibyo yakoze Gasto Nirembere BTN TV arakoze Gasto Nirembere mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV amakuru hari guca live ku mbuga nkoranyambaga zacu kuri Facebook ni BTN TV Rwanda bamwe mu bamotari baratangaza ko babangamirwa cyane na ruswa bakwa n'abashinzwe umutekano wa koperative bahuriyemo ndetse ubuyobozi bw'iyi koperative bukemeza aya makuru ko hari abo bafata gusa bakavuga ko hari uburyo bwashyizweho bwo gukemura iki kibazo Kevin Christian arakomeza Ikibazo cya ruswa yakwa muri serivisi zitandukanye gikomeje kugenda cyumvikana hirya no hino mu bice bitandukanye haba mu nzego za leta izigenga ndetse n'ahandi aba ni bamwe mu bamotari bagane na BTN TV bavuga ko babangamirwa cyane n'abashinzwe umutekano baferwa kutamo babaka amafaranga ibyo bavuga ko hari n'ababigeza akamenyero bakabaka amafaranga nta nikosa bakoze bababwira ko bazabafasha imbere mu gihe baguye mu ikosa ahubwo abantu bakunze kuturira amafaranga ubundi buriya ni bari abasekirite bacu
ubwo zake yose rero ni terime bakoresha yakubwiye zake yose nyine bitumenye cyakubwiye nyine abagutungiye utunyura umuntu wa mobile money wo kagenda ukamuhereza tu ukabona araje gusubiza ibyangombwa byawe umusekirite yanguyeho ubwo assurance yari yararangiye bo arambwiye ati rero ikintu ngiye kugukorera uranshakira ibihumbi bitanu nutabimpa ndayijyana aho izindi bari kuziparika bayipakire bayijyane Kacyiru mpamagara umuntu kuri telefone mu cyaro nta kuntu wampa ibihumbi bitatu ko mfite ibihumbi bibiri nkakagwatuza ko nzabiguhejo bya bitatarabyohereza kira kuri bibiri nari mfite biba bitanu wa musekirite ndayamuha ubwiye ni ruswa batubwiye ko tuzatujya ku maparikingi tukasanga abayobozi bakaduterera umuti muri sanitizer muri kasike ariko njyewe nageze Kimironko umusekirite aramfata ngo nawe mfite kwagwaga 2500 ahungurisha ku ngufu 2500 arananwara ngo agiye kumana byarangiye maye igihumbi Felix Rurinda ushinzwe umutekano n'imyitwarire mu muzamakoperative y'abamotari mu Rwanda Ferwa Kotamo ntabwo yahakanye aya makuru y'abamwe mu basekirite gusa akaba yatangaje ko abo bigaragayeho bahanwa aho yanavuze ko ari n'uburyo bwashyizweho bwo guca uyu muco ari uburyo twashyizeho bagomba gutanga amaraporo y'umuntu umusabye iyo kwimbabura yakaninga hari polisi dukorana baduhaye imiti ishinzwe abamotari no kuvuga ngo haramutse hari akabazo bakaba bariporting ifite n'izindi mekanizimu twabahaye amatelefoni yacu yarwihishwa ntabwo navuga ngo birera de harimo umwe bigenda bigaragaraho kandi tukabafata bagahanwa gusa nubwo bavuga ibi hari abandi bamotari batangaza ko aba basekirite babafasha ngo kuko hari ubwo babasanga mu makosa yabacisha amafaranga menshi agera no ku 50,000 kuzamura bagatangaza ko kuba batanga 5,000 cyangwa 10 ku musekirite ari byo byababera byiza kurutaho ibyumvikanisha imbaraga nyinshi zikwiriye gushyirwamo kugira ngo iki kibazo kibe cyavugutirwa umuti ibarushimwe biwe iki Kevin Christian BTN TV i Kigali Arakoze Kevin Christian muyandi makuru twabateguriye munyemere tuyakomereze mu karere ka Nyamasheke aho umugabo witwa Ntiziryimana Jean Paul mu mudugudu wa Gitwa hakagari ka Gasovu umurenge wa Karambi mu karere ka Nyamasheke yishe umugore wakamujugunya mu musarani maze nawe agerageza kwiyahuza simikombe ibi byabaye ku gicamunsi cyo kuwa gatanu tariki ya 12 Werurwe 2021 ndetse amakuru yatanzwe n'umwe mu baturanyi buriya muryango nuko Ntiziryimana w'imyaka 40 y'amavuko ndetse n'umugore witwa Bankundi Everiana w'imyaka 43 bari bamaze igihe gito bafitanye amakimbirane n'amakimbirane ashingiye ku nzu baherukaga kuzuza mu kagari ka Kagarama umugabo yifuzaga kuyigurisha birangiranya kwigendera byanze ngo bijyanye nuko aho bari batuye mbere hari mu manegeka ngo byageze naho Ntiziryimana ateranye umuryango wa usaba kutandukanya nuri ya mugore ngo birangira ubuyobozi bw'umurenge wa Karambi buhisemo kubatandukanya umwe atuzwa mu nzu nshya undi nawe hatuzwa mu nzu ishaje umwobo wa metero 8 z'uburebure nyakwigendera yajugunywe muherereye ku nzu nshyashya yari yaratujwemo n'ubuyobozi bw'umurenge ndetse umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Karambi Uwizeyimana Emmanuel yemeje ko nk'ubuyobozi bw'umurenge bagerageje kunganya kwigendera n'umugabo we ngo bikananirana bikarangira bahisemo kubatandukanya uyu muyobozi yakomeje avuga ko Ntiziryimana ahisemo kwica umugore we mu gihe yari yongeye guteranya imiryango avuga ko ashaka kumusaba imbabazi naho hari umugambi yacuzeho kugira ngo amwice yakomeje agira ati ku munsi w'ejo umugabo yagiye kureba imiryango yabo bombi ababwira ko ashaka gusaba umugore w'imbabazi barabitumenyesha kuko bumvaga bisa naho bagiye kwiyunga ati barabunze nk'imiryango umugore yemera kumubabarira kuko niba yikosoye nawe amubabariye ati ni umugambi yari yavuze kuko bahise batahana n'umugore ku nzu nshyashya amaze ahita mwica maginga ya Ntiziryimana arwariye ku bitaro bya Kibogora aho ari gukurikiranwa n'abaganga kubera simikombe yanyoye ariko nanone acungishijwe ijisho n'urwego rw'ubugenzacyaha ribu eka dutumikira badutumye turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye Mubyeyi nuramukugize umugisha wo kubyara uyangayika wibaza uzakura ibikoresho byiza bizaherekeza umwana wawe kuva uruhinja kugeza kuze iturize maze ubihaye muri Turize Weho Shop
niryo duka rukumbi rifite ibikoresho byiza kuva ku by'isuku nka pampa, rinjete, amabase meze yo kumwogerezamo n'ibijyana nayo, imyenda wamwambika mu gihe cy'ubukonje cyangwa cy'ubushyuhe, yaba ari mu rugo cyangwa se wamusohokanye. Bagufitiye bibero nziza cyane, amasani meza n'ibijyana nayo bizagufasha kugaburira umwana wawe kugeza kuze. Muri Turizubeho Shop kandi tuzanagwa ibikinisho birimo nk'imodoka nini umwana yicaramo akitwara. Byakarusho ni twebwe duhagarariye pampa na renjete bya Itulize Baby. Izi pampa zahawe icyemezo cy'ubuziranenge na RSB kandi ubuhanga zikoranye buyisuka umwana wawe dore ko zishobora kujyamo hafi litiri eshatu z'amazi. Dusanga mu mujyi wa Kigali muri downtown muri etage ya kabiri mu muryango wa S80 ateganye na La Galette, ndetse niba wifuza kurangura uduhamagare kuri 0782 74 13 71. Inkubi y'umuyaga ni ikiza cyangiza byinshi harimo no gutwara ibisenge by'inzu. Minemira akangurira abantu gukoresha fil galvanize cyangwa imigozi yabugenewe mu kuzirika ibisenge, bakazirika neza sharopante zigakomera, bagafatanya neza ibiti bya mwikorezi n'ibyo basakariraho amabati bita traverse na rampa. Genuine Reflexology Center. Uwamenye iki kigo nzahura buzima ntazahazwa n'indwara z'imitsi cyangwa izingingo, kuko aba bahanga bazihanga murabifashishije reflexology bwa buryo bwihariye bukangura imyakura. Yaba ari n'umwana wavukanye ubumuga baramufasha mu gihe gituma umubiri ugasubira mu buryo. Ubu buhanga Genuine Reflexology Center yifuje ko tubusangira ngo twikorere reflexology ubwacu cyangwa tuyikorere abandi. Ubu dufite Reflexotherapy TV kuri YouTube, twigiraho amasomo ya reflexology ku buntu. Naho ubumenyingiro bushingiye ku bushakashatsi bwakozwe n'aba bahanga tukabuvoma ku rubuga www.nextreflex.com ku mafaranga ibihumbi 10 gusa. Inzira unyuramo wishyura nayo urayisanga kuri uru rubuga. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 8473 57. Bitihise ugere kuri Genuine Reflexology Center ku Kimironko aharebana na Rego ishami rya Remera. Turashize Papa Sam. Mama Sam, nukuri nawe urubanza rwagutsinda. Si wewe watekesheje iki kirungo cya Sante. Nukuri rwose mujye mwihanganira abantu. Ikirungo Asante, wowe ugiye guteka inyama, ibishyimbo, imboga, ipilawu n'ibindi biryo byose ugiye guteka, ntihaburemo ikirungo Asante, kuko uburyohe bwo ni abifuza kukigura muragisanga mu mabutike atandukanye. Ikirungo Asante ni mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV. Ni amakuru ari guca live kuri Facebook ni BTN TV Rwanda. Ku munsi w'ejo ku wa gatanu, Minisiteri y'Ubuzima yatangaje ko abantu 112 basanganywe icyorezo cya COVID-19. Ibi byatumye umubare wamaze kwandura mu Rwanda ugera ku 257,057, bakaba barakuwe mu bipimo bigera kuri 1,156,000 n'ibipimo 416 birimo ibigera ku 453 byafashwe mu masaha 24 yashize. Mibare ya Minisante yerekanye ko kuri uyu munsi kandi abagore babiri b'imyaka 59 ndetse na 24, umwe wo mu karere ka Huye n'undi wo mu mujyi wa Kigali bitabye Imana, bahitanywe na COVID-19. Abarwayi bakize biyongereye 125, abamaze gukira bageze ku 18,361, ni mu gihe abakirwaye ari 421, aho harimo abagera kuri 16 barembye, naho umubare wamaze kwitaba Imana ni 275. Ku munsi w'ejo kandi ku itariki ya 12 Werurwe 2021, hakingiwe abantu bajya ku 10,132, aho biganjemo abacuruzi barenga 2,000 bo mu masoko 7, abakora isuku mu mihanda yo mu mujyi wa Kigali, abashoferi ba bisi n'abatwara amakamyo manini, aho hakingiwe abagera ku 10,027, ni mu gihe mu karere ka Nyamagabe urukingo rwahawe abantu bajya ku 105. Kuri ubu Rwanda rumaze gukingira abaturage 249,744
inyuma y'iminsi 8 urukingo rwa COVID-19 rutangiye gutangwa mu gihugu hose. Dukomeze twirinde COVID-19. Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tujye guhera mu gihugu cya Tanzania. Perezida wa Tanzania John Pombe Magufuli hari mu gihugu kandi ari mu biro bye aharimo gukora cyane nkuko byatangajwe na ministri w'intebe w'iki gihugu washyize iherezo ku bihuha byaherereye n'uko ubuzima bwe bumeze. Ministri w'intebe Kassim Majaliwa yagize ati: Banyatanzania ni mutuze, perezida wanyu arahari afite ubuzima bwiza, ati kandi arimo gukora. Ibi yabivugiye mu masengesho ku wa gatanu mu musigiti wo mu mujyi wa Njombe ni mu majyepfo y'iki gihugu cya Tanzania. Hari hamaze igihe hari guhwihwiswa ko Perezida Magufuli arwaye icyorezo cya COVID-19 ngo kandi ko yavuriwe muri Kenya nyuma akaza kujyanwa no mu Buhinde. Bwana Majaliwa yagize ati: Perezida Magufuli afite umurundo w'amadosiye, ubu iyo ari ni mu biro ari kunyura mu madosiye, ati muravuga mutararwaye niyigaragaze, atagendeye kuri gahunda yanyu bwite cyangwa kuri gahunda y'akazi yagendera kuki. Yakomeje agira ati: Perezida afite gahunda ye bwite y'akazi kandi ntabwo ashobora kwigaragaza ku mabwiriza yanyu. Ndetse Bwana Majaliwa nta kindi kimenyetso yigeze atanga cyo kunganira ibi yatangaje. Naho igihugu cya Kenya cyakajije ingamba zo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nyuma ya Uganda bwiyongereye ku kigero cya 13% muri Werurwe ugereranyije na 2% bwariho muri Mutarama uyu mwaka turimo uyu 2021. Muri Kenya hari hashize hafi umwaka abantu bemerewe gutembera mu ijoro, ariko umukuru w'igihugu yavuze ko hakwiye ingamba zikomeye kubera ukwiyongera kw'abandura gukomeje kugaragara. Mu ngamba zafashwe nuko ingendo z'ijoro zakumiriwe mu gihe kigera ku minsi 60, ndetse Perezida Uhuru Kenyatta yatangaje ko iki cyorezo cyatumye igihugu gihomba miliyari 5 na miliyoni 11 z'amadolari y'Amerika, ngo ndetse ubu ari ku nshuro ya gatatu iki gihugu kibasiwe cyane n'ubwandu kuva bwa kwaduka. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbibutse ko hindi gahunda y'amakuru ari ku isaha saa 12 z'umugoroba, ndetse ku isaha saa 3 hari amakuru ku buryo burambuye ntimuze gucikwa. Sinasuza kandi nabibukije ingamba zashyizweho urwego rwo kwirinda ikwirakwira ry'icyorezo cya COVID-19. Nyaboneka yaba abaturarwanda, abatuye muri Afurika no ku isi muri rusange, turasabwa gukomeza kwitwararika dushyira mu bikorwa ingamba zashyizweho, cyane cyane dukaraba intoki n'amazi meza n'isabune, twambara agapfukamunwa, tugapfuka n'amazuru, kandi tugashyira intera ya metero hagati y'umuntu n'undi kugira ngo ntabe ninjye wandura cyangwa nkanduza abandi COVID-19. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, mugire weekend nziza.